hari mu gikorwa cyo gutaka umugaragaro inzu rugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa RPF Inkotanyi rwubakiye muhawe n'Imana Asuma umubyeyi w'abana bane wabaga mu buzima bwo gusembera kuko nta nzu yagiraga ndetse n'umugabo we yaramutaye gusa uyu mugore amaze gushyikirizwa iyi nzu ndetse n'ibikoresho biyirimo n'ibyo azifashisha mu kurya biherekejwe n'amafaranga 100,000 azifashisha mu gukora umushinga umugabo we wari waramutaye mu gihe cy'imyaka 2 yahise agaragara mu ruhame maze afata ijambo ati nisubiyeho niyemeje kugaruka mu rugo rwanjye ariko nanjye ubwo nkaba ngize nte nkaba nisubiyeho kugira ngo twongere tugire gute Karenzi Siridio akimara kuvuga ko yisubiyeho agarutse kubana n'umugore we ndetse n'abana be abantu bahise batangira kuvuga ko agarutse ngo kuko abonye umugore bamwubakiye inzu bakamuha amafaranga ndetse n'ibindi bikoresho gusa Karenzi yahise abihakana ngo impamvu yari yaramutaye ngo nuko yari afite undi mugore ngo gusa yaje kwitaba Imana amusigira abana 7 ngo kuba agarutse si ibintu yahawa mukurikiyeho ntabwo ari ibintu nkurikiye ico ngico ntabwo nabyiteguraga byo kuvuga ngo wenda ngo dushobora ngo gusubira na rukongo batwubakiye oya ni igikorwa cy'Imana ni bitangaza bya FPR Inkotanyi niyo yabite niyo yabikoze ariko nje muri njewe ntabwo ico ngico nacifuzaga cyo ntabwo nabitekerezaga byo kuvuga ngo tuzasubira na ruko batwubakiye gusa abaturanye b'uyu muryango imbere y'ibitangaza makuru bya Flash bavuga ko niba uyu mugabo nyuma y'imyaka 2 yarataye umugore we n'abana akabagarutse ngo niba ari ibintu amukurikiyeho ngo ni ikibazo gikomeye aramutse amukurikiye ibyo bintu byo byateza ingaruka kuko n'iyo y'amakimbirane hagomba kuzamo amakimbirane kuba umugabo yemeye kuja imbere y'abayobozi agasaba imbabazi ati ngarutse mu bana banje umugabo atitaye ku byo asanze ngo reka nkurikire inyubako cyangwa nkurikire ibindi ahubwo ubwo yabo bagafatanya bagashakisha ibindi biturutse no mu maboko yabo afite nk'iyo myumvire byo nta kintu cyo bageraho ariko noneho yisubiyeho akavuga ati uyu ni umugore wanje kandi twarabyaranye aba bana bacu twokubatererana ngo bandagare bamere nabi guverineri w'intara y'amajyaruguru bwana Gatabazi Jean Marie Vianney wavuga ko iki gikorwa cyo kububakira inzu ngo gitumye bahuza ngo igikurikiyeho ni ukuzabasezeranya imbere y'amategeko kugira ngo amategeko arengere abana babo tuba twifuza ko ayo mazu bayafata neza kuko tuba twubakiye inzu umuryango ntabwo twubakiye umuntu twubakiye uyu mubyeyi umugabo yari yaramutaye twongeye turabahuje tuzakora igikorwa cyo kubasezeranya imbere y'amategeko kugira ngo amategeko arengere n'abana babo hanyuma tukomeze tubaherekeze mu bikorwa by'iterambere urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa RPF Inkotanyi mu ntara y'amajyaruguru ngo mu buryo bwo gukemura amakimbirane yo mu muryango binyuze mu mugoroba w'ababyeyi ngo nibyo bakoresha ngo ku buryo buri murenge wo mu ntara y'amajyaruguru ngo byibuze habonetsemo inga 5 zasubiranye ngo gusa uyu mugabo wagarukiye mu ruhame bitewe n'uko bubakiye uyu mubyeyi ngo n'ubwa mbere byari bibayeho cyo mwifuzaho ni ukugira ngo izi mbaraga za FPR Inkotanyi izi mbaraga za Kagame Paul aduteye uru n'urundi rwego tugezemo natwe tugere gute twiteze imbere Umuhoza Honore Flash TV mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.